Nyuma yuko tubagejeje inkuru y'umwana w'umukobwa witwa Mutuyimana Valentine wakoraga akazi ko mu rugo I Kanombe ho mu mujyi wa Kigali aho yavugaga ko kubera gutotezwa n'abakoresha be we yemeje gutaha iwabo mu Ruhango ho mu Ntara y'Amajyepfo n'amaguru aho yavugaga ko azahagenda iminsi ibiri. Njye nafashe umwanzuro kuko hano nabaga banotezaga ngo byabaye ngombwa ko nitahira n'amaguru ariko kubera Imana ndi bugere mu rugo. Imbogamizi turi kugira ni ugutotezwa ko mu rugo bakavuga ngo ukorone yaraje ntabwo babasha kugenda. Ubwo rero njye ubwanjye nafashe umwanzuro kandi numva ko uko naba ameze na bagenzi banjye wenda bakora mu kazi ko mu rugo ariko baba bameze. Ubwo rero rwose nibaduhe ubufasha bashyireho imodoka zibanze zicyura abantu mu rugo rwabo mu ngo zabo. Hari ubundi buryo bari kudusagarira kubera akazi karahagaze ubwo rero ibyo kurya byabaye ntabwo bibasha kuboneka ariko rero nyine hari aho nyine ari ikibazo wenda bakubwira ngo ujye mu rugo kubera nta byo kurya bihari imbogamizi zihari ni ukubera abantu benshi bari kuvuga ngo ntabwo twabona ahantu tunyura ngo korona yarateye niyo mpamvu bari kudutoteza cyane ibyo ngibyo ni iby'abakozi na ba nyirabuja badatabuja kenshi ntago ntabwo ibyo biba bibareba ahanini uruhare runini usanga ari urw'umugore n'umukozi nibo baba bihanganiye ku bwabo ubwo rero ibonye bidakunda uguramo akawe karenze ukaba wigenda. Ku murongo wa telefone twifuje kumenya uko kuri ubu ameze maze adutangariza ko yacumbitse rimwe undi munsi wakurikiye habuze gato ngo yongere arare inzira bitewe n'umunaniro udasanzwe kubyimba ibirenge n'inzara ariko akagera saa tatu z'ijoro. Nahagurutse I Kanombe mu gitondo na saa tatu nza n'amaguru ndaza nzamangana n'abasirikare bamwe nyine nkagenda mbabeshya ngo ngiye aha n'aha ariko nubwo nababeshye nari kujya ngo ndabe ukuntu nagera mu rugo ngeze ku giti cy'inyoni ndarayo naka icumbi abapolisi bampaye ubufasha banyakira icumbi ndara mu nzira bukeye ndongera ndahaguruka nkomeza kuza n'amaguru ngera mu murenge wa Sinazi ariko ntabwo byari byoroshye nari nananiwe cyane ariko kubona naragezeyo nta kibazo ndashimye Imana narinze ngerayo nta kintu nagize ku muntu usibye kubyuka nananiwe amaguru yacumbye mbona numva nacitse intege cyane nkanzi ko nazongera no kubyuka ariko narabyutse nta kibazo ubu ndakomeye abakozi bo mu rugo ngomba kubavugira kuko nanze ndiwe sinjye njyenyine byari bibayeho n'abandi bose bamwe na bamwe abenshi bibabaho bakemera bakaza n'amaguru kuko bamwe na bamwe bavuga ko kugira ngo bapfire muri Kigali bapfira mu cyaro bemere basotezwe nimese ko nta kundi byagenda ariko baba bihanganye cyangwa se bohereza imodoka zize zibatwara abashaka gutaha abatahe uwo bafashe neza bahagumye nta kibazo ariko urubyiruko nkanjye bityo n'ibyambayeho n'ibyo mbona by'abakoresha badukorera mbona atari byiza nibatwihanganire batugenze buhoro dukora akazi bakora akazi bashinzwe neza twihangane koroneze mose. Ibi bibaye ubwo inzego z'umutekano zidahwema kwibutsa abakozi bo mu rugo kwitwara neza sinibutsa n'abakoresha nabo kudatoteza abakozi cyangwa kuba babirukana muri ibi bihe kuko uburyo bwo kuba bagera iwabo ntabwo. Janvier Semigabo, PTN TV mu mujyi wa Kigali. U Rwanda kimwe n'ibindi bihugu byose ku isi ruhanganye n'icyorezo cya coronavirus kibasiye isi guhera mu mpera z'umwaka ushize wa 2019. Mu Rwanda ubukangurambaga bwarakozwe bwigisha abaturage uko bakirinda iki cyorezo n'uko bakitwara mu rwego rwo kugihashya. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Kavumu mu murenge wa Gishari mu karere ka Rwamagana bavuga ko basobanukiwe neza n'ububi bw'iki cyorezo ndetse n'uburyo bashobora kukirinda kuko bakurikiza neza amabwiriza atangwa na Minisiteri y'Ubuzima. Virus ni ikintu kigenda mu muntu kandi kigenda kuri mugenzi wawe. Mugenzi wawe rero mbere na mbere ugomba gutinya mugenzi wawe. Bwa mbere na mbere nutinya mugenzi wawe nawe urabuyitinya. Kwirinda ni ibisanzwe, ukaraba intoki kenshi gashoboka, ubundi nyine ugakurikiza amabwiriza uhabwa na Minisiteri y'Ubuzima.
Ayo mabwiriza harimo kutegerana na mugenzi wawe, harimo guhunga ikivunge cy'abantu, kwirinda turakaraba, tukirinda gukorana mu ntoki, gusuhuzanya, tuyirinda tutegerana, kwirinda dukaraba kenshi, twirinda n'ikivunge cy'abantu no guhagarara umuntu yegeranye n'undi. Nubwo yemeze gutya ariko basobanukiwe neza n'iby'iki cyorezo n'uko bakirinda, iyo bigeze ku bijyanye no kwambara agapfukamunwa haba mu rugo ndetse no hanze, nk'uko duherutse kubisabwa na Minisitiri w'Ubuzima, bavuga ko aha batuye tutari twahagera, kuko niyo wagashaka utakabona, icyo baheraho basaba ko bagafashijwe tukagezwa no mu cyaro, kandi ibiciro bikamanuka ku buryo buri wese abasha kukigondera. None se nk'ubu iyo witegereje usanga nk'utwo dupfukamunwa akenshi turabyumva gutyo kwitangazamakuru, ariko nanone ni ibintu bikorerwa iyo ngiye i Kigali. None se niba ari ibintu bikorerwa i Kigali, twebwe nk'ahandi kavumu kugira ngo ubwo bupfukamunwa buzatugereho ni procedure. Ako kantu nzakagura nakagura ntakabonye, ngaho nawe hano nturi umunyamakuru, ngaho gashakira hano ukagure. Nukagura urahita ubona ko nanjye nananiwe kukagura. Utwo tuntu batumanure baze bagire amaposte ahangaha hafi, bahereza abaturage bityo bibafashe kwirinda. Icyifuzo kirahari kuko twatubona tukirinda nyina icyo cyorezo cy'iyo ndwara. Oya, natwe turabona ariko batuzanye bakaduca make twatugura. Nasaba ko batutuzanira tukatugura ijana ijana. Nta, ntabwo turahagera keretse umuntu abashije kujya nko mu mujyi wenda akabaza mu mafarumasi, wenda amavuriro atandukanye, ariko ina ntabwo turahagera. Kutwambara babikangurira abantu cyane cyane mu mujyi kubera ko ariho turi, harimo bavuga ko inganda zirimo kudukora ariko tutaragera mu gihugu hose. Ikindi ni uko bavuga ngo tuzagura 500 kandi mabona muri iki gihe akazi karabuze kubera icyorezo. Dukeneye ko byibuza nituramuka tunabonetse bazagabanya ibyo biciro, kuko kugira ngo buri muntu wese azisangemo abashe kuba yakabona. Reba nk'uyu ni umumama, reba ibintu akora, afite umuryango utari mutoya, acuruza igitoki, utwabonyaga amavuta umunyu. Ni ukuvuga ngo rero iri seri iragura amafaranga 500 cyangwa se 400. Nacuruza iseri rimwe se ku munsi arahahira abana arakina kugura umunyobwa cyangwa uwo munyu, ako gapfukamunwa kakagura, wumva bizagenda gute? Wumva bitagoye? Turagira ngo byibuza muzashyira ibiciro mu bigabanye bijye hasi, mugane na Minisante cyangwa se Minisiteri y'Ubuzima, hanyuma bazaho ukuntu bashyira ku biciro byo hasi, hanyuma buri muntu wese azisangamo abashe kuba yakagura. Ntabwo ari aba baturage gusa batuye mu cyaro batari babyumva neza, kuko niyo ugenda mu mihanda ya Kigali yaba iminini ndetse n'imito, usanga abantu benshi bagenda utudupfukamunwa ntatwo bafite, ibinyuranije n'amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima. Jean François Regis Ndayisenga, BTN mu karere ka Rwamagana.